Wito. Wa mukobwa ntagara akanguka. Oya sinigeze mubona hanze. Eh, koma bisa hasa baracyaryamye. Birashoboka ko burayenda yana niwe. Hari ukuntu yumva nyina kumva yageze ahantu heza kuri kiryamye. Umubita gushaka ibintu byo gusicaga, se yabyukiye isaha, ntarabyukiye isaha, ubu buri bwambuye neza, ariko nzi njye kureba ko yakangutse. Yego ma. Yura. Ahí va a caer un chico. Ya te he dicho. Candy, ya me tengo. ¿Me acuerdas de eso, no? ¿Hanguka za kanguka ariko ngo? Yewe muto. Kanguka. Ah, ¿qué es eso? Ari correr una vez, ¿qué hago yo? Yuka, ambas echando a ti en daro. ¿Cómo? ¿Qué es eso? No, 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 Okay, ntabwo nakurenganya wasanga ari ukubera ko wari wanyweye akabiti kenshi. None se witwa nde? Benacu wanyita Dada Nsamba w'ubuvene muzene wacu. Ye, witwa Dada? Okay, urumva naryo ntacyo ritwaye nyine, ubwo wenda Mutoni nuko wari uri mu bizonga. Sawa ntacyo najya nkwita Dada. Yee, nitwa Dada. Noneho rero Dada, ndashaka ko ujya muri dushe
abandi bamenye n'igikoma kiryamye ntabwo mbega bamenye n'ibyabaye igikoma cya mu gitondo nyine binywera kayuki mu gitondo twega tunywa igikoma ntabwo tunywa kayuki nyine urihangana ubanza tujye muri dushe ndaza kukaguha sinakakwemereye se ariko urabanza nyine ujye muri dushe ujye koga urasa neza ntabwo umuntu aba asa neza rega icyuya cyo wararanye nyine ujye koga n'imyenda cya gipira cyanjye se kiriye nta mbaraga wacyambuye nyine wabyambuye nijoro uza kujya muri dushe uroga uza kuryama nyine ugiye koga nyine n'ubundi bwakeye ereka bwagukereye ni saa yine zirenga oya ntabwo ari ibyo ahubwo rero reka njye kukuzanira isumeri noneho uhita ujya no muri dushe bitegereza cyane bitegereza ibiki abuja karame nari ndi kurangara nyine nayo mbonye hano hantu ari heza ni heza sinavuga ko ari heza mbonye hatameze nk'ahandi najyaga ndaho ntabwo mu nzu no hanze reka byahura kiba rero nari nkuzanye isume ujye muri dushe ujye koga isume kare nziza iyi niyo uzajya ujyana muri dushe ntindayikoza ku mubiri wanjye none se umubiri wawe si wo mwiza kurusha iyi sume cyane kibi kibiri cyane kubera gituka oya ntiwisuzugura ariko ntukajye wisuzugura wowe nakubwiye ko uri umukobwa mwiza ugomba rero no kongera mu isume nziza ni nziza ni nziza nyine ngaho ugira ngo uze ujye muri dushe nakoze mu nja ye nta kibazo